Gimana? Mu zakozwe n'intumwa. Igice cya 19 dore ku murongo wa mbere. Bibiliya iravuze ngo Apollo ari Korinto, Pawulo anyura mu bihugu zo haruguru asohora muri Efeso. Asanga yabigishwa bamwe arababaza ati mwahawe umwuka wera mutangiye kwizera. Baramusubiza bati ntabwo twari twumva yuko umwuka wera yaje. Amen. Umuntu ufite biri ijambo ry'Imana na some kuko ari ukundi yabivuze mu buryo busanifu. Biri ijambo ry'Imana ufite biri ijambo ry'Imana dufashe gusoma hari ukuntu yabivuze mu kindi kinyarwanda cyiza cyane. Kwera ku murongo wa mbere eh igihe Apollo yari Korinto, Paulo anyura mu gihugu rwagati maze agera Efesi asanga bamwe mu bigishwa ba Kristo, niko kubabaza ati mbese mwahawe mwuka muziranenge igihe mwemeraga Yesu? Baramusubiza bati uretse no kuhabwa habe ngo twigeze no kumva ko mwuka muziranenge abaho. Amen. Mm. Bagalatiya 5:22. Ariko imbuto z'umwuka ni urukundo n'ibyishimo n'amahoro no kwihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka. Amen. Napanda mbegu zangu nikilia, lakini nitavuna kwa furaha. Oh, napanda mbegu zangu nikilia, lakini nitavuna kwa furaha. Napanda mbegu zangu nikilia, lakini Amina napanda mbegu zangu nikilia, lakini nitavuna kwa furaha. Tugiye kuganira ijambo ry'ikibazo ariko gifite igisubizo. Ijambo rirabaza ngo mbese wakiriye umwuka wera? Twasobanuye uburyo bw'imyuka myinshi twayivuze mu gitondo, ariko muri uyu mugoroba kugira ngo nubahirize iminiti bampaye tugiye kuganira ijambo rivuga ngo mbese wakiriye umwuka wera. Muri iri jambo ndibuvuga amagambo atatu nihuta. Ijambo rya mbere ndavuga amateka y'aba bigishwa 12 bari mu ivugabutumwa batazi ko umwuka wera yaje. Kabiri nze kuvuga kategori z'abantu bari mu itorero 8, kategori 8 z'abantu bari mu itorero, kandi ndagusaba muri uyu mugoroba ngo ugerageze kwipima muri kategori urimo. Gatatu turaza kongera kuvuga wa mumaro w'umwuka kubizera. Izo nti byumvikanye? Bwana sifiwe. Paulo ngo ageze muri Efeso asanga abantu 12 ngo bagize iminsi mwivugabutumwa, bakanyuraha bagasura abantu bakavuga ubutumwa. Ababonye abo nibyo barimo batabizi, ababona uko bahaye bagenda ntibakuza babaza ikibazo gikomeye. Arababaza ngo ese mwakiriye umwuka wera mugitangira kwizera? Baramubwira ngo usibye kuwakira no kumva amakuru yawo. Bibiliya yavuze ikinyarwanda ngo habe no kumva kumwuka wera baho, ariko igitangaza bari mu ivugabutumwa.
kubera izi mpamvu amateka yabo naya arababaza ngo mwabatijwe mubatizo ki baramubwira ngo twabatijwe mubatizo wa Yohana cyo ngiye kuvuga Yohana niwe wazanye umubatizo wo kubatiza abantu kuri Yorodani yabaga mu ishaka ry'abasiniyene niwe bazanye ibintu z'umubatizo wo kubatiza abantu yari integuza ya Yesu akabwira abayuda kuva mu migenzo barimo ngo baze bihana ibyaha noneho babatizwe bitegure kwakira Yesu zavuka nibwo bwari ubutumwa bwa Yohana aba bagabo nuwo mubatizo babatije wo kwitegura Yesu zavuka ngo barangize abarizo nyigisho bigishwa yuko Yesu Kristo azavuka tukakira ubwami bwana sefiwe nayo makuru baherutse nuko baherutse ibyo kuvuga ngo Yesu uko yapfuye nta makuru bari bafite uko Yesu yazutse nta makuru bari bafite uko umwuka wera yamanutse nta makuru bari bafite uko ibitangaza zaba Yerusalemu nta makuru bari bafite ariko igitangaza bari mwivuga butumwa nakaga gakomeye hari umuhanga umwe wavuze ngo iyo umuntu atazi uwamugize icyarico ngo batakaje usobanuro z'uwariwe kuko uruwuriwe bitewe n'uwakugize uwuriwe iyo rero utamumenye ubutakaje isobanuro zawe ukibura wewe bwana sifiwe bwana sifiwe haleluya Paulo aratangara kubona abantu bavuga ubutumwa nta mwuka wera bafite kubona abantu bavuga ubutumwa bataza makuru ya Yesu none baza bavuga iki mu yandi magambo baza bavuga ubutumwa bwasohoye Haleluya. Baza babwira abantu kwitegura Yesu zaza. Igitangaza cyarabaye kuri aba bahungu. Reka mbabwira amakategori y'abantu bari mu itorero kandi bagoye n'abandi bameze neza. Kategori ya mbere ni iy'abantu bita ngo nababereye maso ubuzima bwabo n'inshingano zabo. Abo buzuye umwuka wera kandi abo barangwa n'ingeso nziza. Reka mbabwire ibintu bibiri bizabyerekana imana mu muntu imbuto z'umwuka zerekana imiterere y'imana mu muntu impano z'umwuka zirekerekana ubushobozi bw'imana mu muntu iyo umuntu afite impano z'umwuka abafite ububasha bw'imana muri we iyo umuntu afite imbuto z'umwuka yerekana imiterere y'imana mu muntu kubereke kuko imana ni urukundo bwana sifiwe iyo umuntu rero afite urukundo abafite imana Imana ni ugukiranuka. Iyo umuntu afite gukiranuka aba afite Imana. Aba ba mbere iyi kategori ya mbere ndayikunda. Aba nizo nkora mutima z'itorero. Aba nizo nkora mutima z'imiryango. Aba nizo nkora mutima z'igihugu. Ndi Imana ishubahiro. Haleluya. Reka mbahe urugero kuri kategori ya mbere. Intumwa za Yesu. Bamaze kuzura umwuka wera. Ngo buzura umwuka wera impinduka zabo ziraba kandi umwuka wera uzuhindura umuntu imbere ukamuhindura n'inyuma ntabwo umwuka wera uzuhindura umuntu imbere gusa ngo ureke kumuhindura n'inyuma agira na development intumwa zimaze kwakira umwuka wera bwana sifiwe babaye inkora mutima zitorero baba inkora mutima z'imiryango yabo baba n'inkora mutima z'igihugu kubera iki kubera ko bakemuye ibibazo abantu bari bafite byari byarananiranye n'Imana ishobora twese haleluya icyo ni kimwe abakabiri ni umugabo bita Daniel wari wuzuye imbaraga z'umwuka wera ndagira ngo mbabwire muri uyu mugoroba hakenewe abagabo buzuye umwuka wera ngo basobanure inzozi zananiranye abami ko bararota aboroheje ko bararota hakenewe abuzuye umwuka umunsi umwe Belshaza ngo yabonye ikiganza kirandika arashanganyikirwa wewe ukibona wogira ute wabona ikiganza gusa kikandika mucumbi wawe wowe kwiruka abantu bakagufatira igisenyi nta pari dufite ubonye ikiganza gusa gakira gutya bibiliya iravuga ngo bashaka abantu bosobanura ziriya nzozi ngo hamagara abapfumu n'abakonikoni barananirwa ngo baramubwira ngo muri iki gihugu duhimana ishobora twese bwana sifiwe ngo iki gihugu cyawurimo kirimo umugabo kandi uwo mugabo yuzuye umwuka we n'ubwenge no kwitegereza
ni we wenyine gusa ushobora guhambura ibyananiranye. Arababaza ngo se ninde, baramubwira ngo ni Daniel, ngo baramutumira ageze iwe yavuze ijambo ryiza. Duhe Imana icyubahiro twese. Haleluya. Aravuga ngo numvise bakuvuga ko umwuka w'Imana aba muri wowe, ngo kumenya no kwitegereza nizo bikurangwaho. Reka mbabwire uko umuntu avuga ni ko avugwa. Règlement d'ordre d'intérieur y'ijuru n'imwe. Matayo 7:12. Icyo ushaka ko abandi bagukorera, gikorera abandi. Nushaka gukundwa, kunda abandi. Nushaka ko bagufasha, fasha abandi. Nushaka ko bakuvuga neza, vuga abandi neza. Kandi nushaka ko bakwanga, uzaba abandi. Nushaka ko bakugamba, uzaba agamba. Izo nta bindi birebire, niyo principe y'ukuri. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Waramubwira ngo numvise bakuvuga ko umwuka w'Imana aba muri wowe. Nibwo bwari ubwa mbere Belushaza yatura umwuka w'Imana. Ariko abazi Imana yabo, duhe Imana icyubahiro, haleluya! Abazi Imana yabo bazagira gute? Ngo nibamara gukomera bagira gute? Gukomera kose, ko ndavuga kategori ya mbere, gukomera kose guterwa n'ibintu bingahe? Bitanu. Icya mbere ni ukumenya Imana. Icya kabiri ni umwanya uba ufite mu mitima y'abantu. Nutagira umwanya mwiza mu mitima y'abantu, nushaka kuzodorumi wawe, ufite risike y'ibitekerezo. Ko ndavuga kategori ya mbere, kuko bagize umwanya mwiza mu mitima y'abantu. Icya gatatu nicyo wambitse umutima. Umwambaro w'umutima ni ibintu bibiri, ni urukundo n'imbabazi. Nta yindi kositime cyangwa igitenge cyangwa ikanzu gishobora mu mutima. Mu mutima ishuza wambara gusa. Uko murimo kubona abantu bangana muri iyi si, ugasanga abantu ko barishicana, abantu bafite amafutifuti bambaye ubusa mu mitima. Pawulo yandikiye Abakolosayi arababwira ngo ahubwo mwambare umutima w'imbabazi n'urukundo. Haleluya. Cyakane Bwana sifiwe. Nicyo watsinze. Nimba utaratsinze ikintu, ntuzokomera. Ejo bundi nasanze abantu bari baririmba baririmbye hariya ngo ni abahanzi ku giti cyabo. Ndababwira ngo ntimugasure kuri iyo mbyino ndirimbo kuzogeza isagaruse. Iyo si indirimbo yo muri Bibiliya. Igabanya imisonga, igabanya imisonga. Ibintu gusa by'amafuti. Iyo itaragusubiza, igabanya imisonga. Imana izi igabanya imisonga. Yobu yaravuze ngo ntituzi gukomera kwayo. Ngo ibyo tuza tuvuga kuri yo ni nk'ibyongorerano. Imana ishobora twese. Haleluya! Imana! Watsinze iki? Uri muri kategori ya mbere mu itorero. Y'inkora mutima z'itorero. Yababereye maso ubuzima bwabo n'inshingano zabo. Haleluya! Haleluya! Icyanyuma nicyo ukoresha mu bwenge. Reka mbabwire. Imbaraga z'ubwenge si matematike. Imbaraga z'ubwenge si filosofi. Imbaraga z'ubwenge si ukumenya siyanse runaka. Imbaraga z'ubwenge ni ukuri. Pointere. Ubwenge butagira ukuri bubana n'ubunyereri bwa kamere. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Nababwiye ngo imbaraga z'ubwenge ni ukuri. Nimba warize ukarangiza za kaminuza nyinshi, ukiga n'imibare ukayimenya, nta kurugira, uri zero. Icyo abakiranutsi bakundirwa ni ugukoresha ukuri. Muzamenya ukuri. Haleluya. Reka ngende kategori ya kangahe? Yantangaje. Ni abatazi iby'umwuka. Nta makuru bagira y'umwuka pe. Hari abantu ba mu rusengero kibaza umwuka, ikiza kibaranga nta munezero bagira, ntacyo bazabisha, ntacyo bazabakiza. Rero barishe ni ukuvuga ngo babaho muri ubwo buryo, tibosenga, tiboririmba, tibotanga, nta kintu bazabakora. Ni ukuvuga ngo abo nta makuru bafite meza y'umwuka wera. Reka mbababwire, ababigishwa 12 nta makuru bari bafite y'umwuka, ariko bari mu ivugabutumwa. Ushobora gusenga nta mwuka weruze.
reka mbabwire ushobora kuririmba utuzuye umwuka wera kuko na satana azaririmba ikintu gisabwa niki ariko aba ndabakunda babwiye Pawulo ngo ni ukuri turi mu ivuga butumwa ariko ntituzi amakuru y'umwuka wera none icyo bakoze cyiza niki ni ukwimenya kwimenya ni urufunguzo rw'ubuzima nutimenya ufite igufuri mu mutwe nibyo bisobanura by'ukuri kuko nutimenya uzobuhise guhoramo mu gihombo gihoraho ni ukuvuga ngo uri muri risike y'igihombo gihoraho bwana sifiwe bwana sifiwe hari abandi abatukire kuri kategori ya kabiri ni inkone muzi inkone Filipo ngo yuzuye umwuka wera ngo umushana muri azoto ngo asanga umugabo ugize iminsi mu masengero mureke mbabwire muri uyu mugoroba uwo dusenga ni wa w'agaciro kuruta uko dusenga ntabwo uzosenga bingana n'ubusenga ntibibaho hagaciro usenga kuruta uko usenga cyangwa se muri gusanga abantu ngo bagiye mu ruzi ngo bagize ibinya ngo ko barasenga abandi bagiye esiriya ni hehe sinzi ahandi bazabashyirya hirya nshya sindahagera ni gaki hari naho muri iyo mperuka ngo bakagenda nabonye bamwe bari munsi y'igiti kurya bwana sifiwe Yesu yaravuze ngo igihe kiraje kandi kirasohoye abasenga data ntabwo bazamusengera mu mazi ntabwo bazamusengera munsi y'igiti bazamusengera mu mwuka ngo abo nibo data ashaka ko bagira gute bamusenga ngo aragenda aramwegera aramubwira ngo mbese ibyo usoma urabyumva ariko ndamukunda iriya nkone ikibazo dufite ni banajuwa umuntu akigira uko atari akazagira ngo yageze iyo agera ataratangira urugendo uzonyerera byanga byakunda aramubwira ngo se nabimenya nte ntawe ubisobanurira ubundi abanyamwuka bibiliya zivuga ngo mwebwe abakomeye mwihanganire abadakomeye ngo aramusobanurira arabimenya ni wo munsi abatizwa amurambikaho ibiganza ngo yuzure umwuka wera haleluya hari abantu mu itorero batagira umwuka wera pipi kugira umwuka wera si ukugira gutyo hoye umuntu ashobora kugira ukiyamuwe n'ikigage so nta gitangaza kirimo iyo umuntu yuzuye umwuka wera bwana sifiwe aba bana ni abakunzi imana ibaha umugisha ninyi ni baruwa yakusoma mwana watu naho na mwenendo suko siko bibivuga muri urwandiko rusomwa n'abantu abantu buzuye umwuka wera bwana sifiwe haleluya tujya kuri kategori ya kangahe tugiye kuya kangahe ariko ya gatatu ni igitangaza ni abantu batazi uburyo umwuka uza utangwa bazabagira ngo hari icyo botanga ngo kigure umwuka wera abo ni babazehe ba Simoni Simoni yari umugabo ufite ibikoresho bituje ubuziranenge yarazwi mu mudugudu bibiliya zivuga ko bamwita gukomeye bakamwita ngo imbaraga y'Imana bwana sifiwe bwana sifiwe no ngo abonye ivuga butumwa rya Filipo ryagize imbaraga ngo araza aravuga ngo nawe ni mamubatize ariko bamubatiza gifite itabiya tabia mbaya aja muri Yorodani agifite itabiya ayivamo n'itabiya noneho abandi ngo buzura umwuka wera warasigara ba Petero ngo bashe arababwira ngo nje n'ubundi ifite ipesa mureke mbahe ipesa noneho mumpe iyo mpano y'umwuka wera kugira ngo ngume nkore ibitangaza ariko Petero aramubwira ngo upfe ngo upfane n'ifeza zawe ngo kandi ufite ubwenge bwuzuye busabwe n'uburiganya ngo kandi nkurahira ukuri kw'Imana ngo nta mugabane ufite muri ibi habe namwe abo bazabagira ngo nintanga kantu cyangwa nkigira igitangaza ngo umwuka wera yose uzunyura mu nzira imwe gusa niyo kwizera bwana sifiwe habe nubwo nta kintu wotanga ngo ugure umwuka ni koste ndende ugiye kwikora n'ugutoba ubwenge no kurusha ubwonko ikiza gikorwa gusa mu mwuka ni ukwizera ukawakira bwana sifiwe kandi ibyo biri mu gukora n'ubu nyine abantu barimo gushaka kugura no kugurisha
ayi bazabona ishano tugeze kuwa kangahe nihute tugeze kuwa kane abakane bantangajeho ni abantu birihimbira umwuka batawufite bene sekewe ni ibihumbi bene sekewe ariko bene sekewe ngo nabo bari mu ivugabutumwa ngo bigira ibitangaza haza umuntu urwaye abadayimoni baravuga ngo reka wowe nkamusengera barasenze nawe ariko ntimuzi umuzima nigeze gusengera ngitangira gusenga nigeze gusengera umuntu umwe yarwaye abazima ariko musengera afite kwizera guke ati mwami Yesu Kristo abazimu bazabahita bakumenya direct yankubise urushe maso naza ndirimbo indirimbo zitarizo ko muragira ngo biroroshega musazi yozana abantu bo kwiruka bene seke wabihimbiye umwuka mu izina rya Yesu urya Pawulo agira gute asenga donc Yesu ntibamufite umwuka wera ntibamufite ariko ko barigana abantu biganana amaze ako gakeshuru kari gafite abazimu ngo karababwira ati se kompanye nuva muhe musenga okay Pawulo ndamuzi ko ari umukozi w'Imana nuwo Yesu turamuzi ko ari Yesu wacunguye abantu ariko mwebwe muri bande amaze ngo kabivuta ngo karabakubita soma bibiri bahunze bambaye ubusa kabakubise neza muri discipline y'abazimu hari abantu barimo kwihimbira umwuka bakigira nk'abanyamwuka ntawo bagira tutabatambua kwa matendo yabo Haleluya. Tugeze kucaka ngahe. Cyagatanu. Nigitangaza. Aba nabantu babeshera umwuka ngo wavuze utavuze. Aba bene seke wabo baza bigana gusa. Nta kinyoma bakindi bari bafite. Baza bigana. Ariko aba nabantu baza babeshera umwuka wera ngo wavuze utavuze. Bagatanga amasezerano bihimbiye yabo yo kugira ngo babone amaronko ivyo bita manabi wa mikate soma muri Yeremiya 14 umurongo wa 14 Yeremiya 29 umurongo wa 8 Ezekiel 13 ngo abantu bavuga ngo navuze ntavuze Bwana sishiwe kandi barahari bareze pe umuntu akagenda kihimbira ibintu akabaza amakuru y'abantu akayabaza neza akayabaririza yamara akagira intoki gutyo izo si ibintu zo gukanga abantu buzuye imbaraga z'umwuka wera duhe Imana ishobora twese haleluya abo ni abantu bazo babeshera umwuka wera bagatanga amasezerano n'asazasohora Imana yabwiye Ezekiel ngo bazabona ishano ngo bambara ngo mayilizi ngo bakambara ibintu bitwikiriye ngo bataboneka ngo bakisha ubugingo bukwiriye gukira ngo bakakiza ubukwiriye gupfa ngo abo bahanuzi b'ibinyoma bateranye ingo zikivugana kubera abahanuzi b'ibinyoma abantu ntibakira mukanya umuntu yagira ngo aramukanya n'uwundi ngo iripare ko afite umuyenzi ariko turashara abantu reka mbabwize ukuri kw'Imana yo mu ijuru abazi Imana yabo bazakomera habe nubwo bonyura bibiri zivuga ngo iyo banyuze mu gikombe shitabaka ngo baza bahindura abantu b'amasoko wewe wagerageje kurusha Daniel bari abasore batatu babataye mu muriro gutyo Bwana sifiwe haleluya umuntu akaza ati ntagise abantu ntibagisinzira inyoni yakubita kwibati ngo bamugendereye abantu bene babintuza kandi bamyeho kera bene abo bazehe nabo bitabiye bamyeho kera kuri ba Nebukadineza kugeza uyu munsi Yesu azarindaza bagifite itabiye ngeze kubakangahe bagatandatu n'abantu bahuze bahugiye mu byabo gusa torero ryatera imbere ntashobora bibabwiye bubaka ntashobora bibabwiye banezerwa ntashobora bibabwiye n'abantu satani yibye ngo imare kubiba ibi biramurusengera
nukuvuga ngo nta mwanya bagira wo gutekereza iby'Imana barasa nk'ahitaburo y'ubwenge y'Imana yarangiye kuri bo. Hari igitabo nasomye cyitwa Amasengesho ndatangara, uwo mwanditsi avuga ibintu 12 ngo umuntu akwiye gukora kugira ngo asenge bikunde. Aravuga ngo iyo utabimenye ngo ushobora kugira risike mu buzima bwawe bwose. Muri ibyo yavuze ta umwanya. Aravuga ngo niba hari ikintu Satani azayiba abantu muri iki gihe ni umwanya. Naragisomye ndikanga ngo ndebe umwanya nzangira kuri WhatsApp na za Facebook n'imbuga n'ibiki namwe murabizi, ngo ndebe undi mwanya nzangira none ngo ngukarikire n'umwanya mbana n'Imana gusoma ijambo ry'Imana gutekereza iby'Imana namwe nimubikarike. Uko umuturi bamwe bari kuri Facebook abandi bari kuri WhatsApp abandi bagiye ntacho bibabwiye. Ni wakati waku wokoka, ni wakati waku wokoka. Nta mwanya dufite wo kwisha nabi n'ukuri kw'Imana, kuko igihe cyacu gifite iherezo. Bwana sifiwe. Nta mwanya dufite wo kwisha nabi, dufite umwanya wo gukorera Imana wakati unaofaa na wakati usiofaa. Reka guhuga tugeze kuba kangahe? Ni abarwayi musore we mu bitaro, haba ibitanda byinshi n'intebe nke. Ibitaro byose bihaba muri monde bigira ibitanda byinshi n'intebe nke, ni karyo hame ry'amadispensere n'amahopitari bene yakomeye. Kubera ko abantu benshi bahatuye bakunda kuryama kuruta kwicara bitewe n'iyajari bagize z'ibibazo mu mibiri. Uko ndabeshe mukabyaramwe he niko kuri reka mbabwire, dufite abarwayi barwaye indwara zo mu mwuka. Ni ukuri no kubagenzura biza bigora, ubuzima bwabo bwose. Haleluya. Donc n'abantu barwaye bararemba, kandi kizaberekana mu rusengero bakunda kuba muri kritike. Iyo abantu banezerewe se ngo kuriya ni gute? Hari umwe twa ubushize simpavuga mwoja kugira intuza, noneho twanezerewe nicaye n'umuntu ukuze ngo se kuriya ngo babaye gute? Nabwira nti reka nkubwire, reka kugerageza abizera bari mu mwuka, ngo kuriya si umubiri bahe baririmbisha. Uwo munsi nahise mpindura sije nari mfite mvuga gukoresha umubiri mu Mana. No, reka mbabaze, gukoresha umubiri ni icyaha? Bibiliya ivuga ngo mutangike. None ndamubwira nti se wa muntu we ufite ubunebwe nk'ubwa kera kuragira ngo abantu bazabaririmbisha iki? Ntibazabaririmbisha umubiri. Nimba duhaye dutamba, ndamubwira nti Imana ihaye bari abana imbaraga bakazababiranduka gutya, bakishima bakanezerwa bakazabigira gutya. Bwana sifiwe. Imana iza tubaye nka Yosu. Mose yasengeye abantu 70 buzura umwuka wera. Yosu ngo yamarakara n'ibikabyo byinshi, sinzi ukuntu abantu basigaye bigira ubunyine bose ngo abantu bazabahanura bangana kuriya. Mose aramubwira ngo ikibazo mfite ni abadahanura nibo bangoye, iyo baba bari buzuye umwuka wera bose. Haleluya. Bwana sifiwe. Tugeze kuba kangahe? Nabasinziriye abanyabitotsi, kandi biragoye gukangura umuntu wisinzirije. Uzumu kubita ntakanguke kubera ko abafite amasiki yo ahaye yumva, ariko ni uguhumirwa n'ukuri kw'Imana. Bwana sifiwe. Reka mbabwire ibimenyetso byawe. Uwo babaza ngo se niki babwirije mu gitondo, nta makuru bafite. Kibazo abazana Bibiliya mu rusengero, usanga Bibiliya zabo zimwe zifite ibitabo bimwe bitarimo, ntacyo bimubwiye pi. Ari mu bitotsi. Muzi za 15 zihakiri nke? Umukwaje. Abanyabwenge bo bari biteguye bari maso, nari 10 ngo zakangutse umukwe yaje tayari kandi nta mafuta bafite.
batangira kuragutira amafuta y'abandi mafuti gusa barasifiwe cyo tuzirangije kategori reka nkubaze uri muye kategori ni uza wisanga muye kategori soza aya magambo umuka wera reba kategori ubamwo uzutangamwe ibitekerezo uza uzukora mu imirimo yawe irebe kategori ubamwe tukazukanga abantu oye ipi z'Imana ntagukangika reka mbabwira kandi kamaro kumwuka wera nishare zijya nkora mutima z'Imana navuze mbere ngitangira dore ibintu bizabiziranga umwuka wera aturinda kononekara ko mu mutima iyo abantu bafite umwuka wera imitima yabo ni mizima kuko umwuka ibamo kibaza bononekara icyakabi umwuka wera iyo ari muri za nkora mutima z'itorero atuma bakoresha imbaraga ku butware bw'umwijima haleluya ni ukuvuga ngo dufite imbaraga zitagira akagero kunda Eliya duha Imana icyubahiro bwana sefiwe Eliya umunsi anashe ingabo za Bali yakoze ibintu byinshi ariko kimwe gusa nkunda muzo yakoze ngo yibagiwe kuneshwa aha gaciro kunesha ntiyaza amenya ko Ahaba ari umwami ntiyaza amenya ko Yezebeli akomeye ntiyaza amenya ko agoswe n'ingabo nishi kwizera kwaramuzamuye kumwera ku businzi bwana sifiwe buruta ziriya mbaraga za Ahabu aba bwana sifiwe bakoresha imbaraga ku butware bw'umwijima Paulo yavuze gute mu Efeso iryo jambo ndarikunda mu buzima bwanjye ngo mumenye ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira ngo butagira akagero ngo izihatwebwe abizera reka mbwira abakristo bari hano ese gituma dufite imbaraga zidafite akagero twamara tugatinya ibintu bifite akagero ariko izo bisobanuro ntakuri kurimo haleluya icya gatatu umwuka wera aduha imbaraga z'ubwenge bwo gusinda ubuyobe iyo umuntu yuzuye umwuka wera agira imbaraga zo gusinda ubwenge bwe donc buba ari ubwenge bw'Imana bwemerwa kugirwa inama bwuzuye imbabazi butagira uburyarya butarobanura abantu ku butoni ubwo bwenge bw'Imana bumuyobora neza gusinda ubuyobe haba mu itorero haba mu gihugu haba mu miryango hari ubuyobe reka mbabwire mureke dusabize imbaraga z'Imana kuna nguvu damu ya Yesu kuna nguvu oh ya ajabu ku kati ikindi abanzi bafite umwuka wera nagarutse kuri za nkora mutima z'itorero bazabumva ijambo ry'Imana neza uzugaragaza kumva ijambo ry'Imana muzoreba abantu benshi bararambiwe n'ubu barambiwe kunda gusanga ubu ibyo bakora none akakubwira ngo twagize ibihe byiza ibihe byiza nimba utasogongeye ijambo ry'Imana Bibiliya iravuga ngo Bwana sifiwe ngo uwumva aya magambo ngo azamera nk'umunyabwenge wubatse kutare muzamwumva ijambo ry'Imana muzirikana ijambo ry'Imana ikindi umwuka wera atuma dukura mu mwuka tukagera ku kigero cy'igihagararo cyande cyakize ariko reka mbabwire uko twarakuze nk'ubyukuri iminsi turirimba Imana iminsi dutaramye urimo kumva warakuze ube nk'utekereza nk'umuntu ufite ibintu nk'imyaka 50 aha yakina nk'ikidoto bankutekereza nka bintu byose ntabwo dukwiriye kuza dukuza igihagararo gusa tudakuza kuko umwuka wera Bibiliya zivuga ngo mugomba gukurira muri we ngo mukagera ku kigero gishitse cy'igihagararo cya Kristo kindi ngiye gusoza umwuka wera atuma abera batunganirizwa zose gukora umurimo wo kugabura iby'Imana abera baratunganywa umwuka wera azatunganya abera ikindi atuma abantu bezwa bahora bezwa
tukezwa none nejo wejejwe kangahe abantu buryo ntibagitubu hari n'inyigisho zibihakana. Haleluya. Ikindi kiza gikomeye kandi ndashoje bagira iherezo ryiza. Bagira iherezo ryiza kubera ko wuzuye umwuka wera n'iherezo ryabo urugendo rwabo ni rwiza. Ikindi babana amahoro, bazababana amahoro ibihe byose. Bibiliya ivuga ngo murwanye uruhande ngo mwige kubana amahoro n'abantu bose. Nubije umuyobozi yakoze avuga ngo ko barabashishikariza kuja hariya ngo muzogira iherezo ryiza ejo hazaza. Niko kwiza ni ukuvuga ngo umukristo mu buryo bwo mu mwuka agira itangiriro ryiza akagira n'iherezo ryiza kuko azasoza urugendo yatangije neza. Reka soze mbabwira bene data, wakiriye umwuka wera ugitangira kwizera cyangwa waje mu kivunge. Reka soze mbabwira aya magambo. Hari abantu benshi bazanywa n'abandi, hari abandi baririmba kuko abandi baririmbye, hari abandi basenga kuko abandi basenze. Kunda Zakayo, duha Imana icyubahiro twese. Bwana asifiwe. Zakayo kugira ngo abone Yesu ndamukunda yari yagize ibibazo nyine byihariye, ariko kugira ngo abone Yesu yakoze ibintu bine. Nubikora kubwije ukuri muri uyu mugoroba uruzi imbaraga z'umwuka wera, yavuye mu kigare cy'abantu aravuga ati aha sinuhabonera Yesu. Icya kabiri ngo aje aho Yesu ahaye aje, aho icyerekezo cya Yesu ngo agende iyo Yesu ahaye aje. Icya gatatu ngo yurire igiti, kandi ku giti nta mazimwe, ku giti ntati, ku giti ntakubura. Ntiyari isambu y'umuntu, cyari ikivumu cyarimejeje. Arashurira Zakayo w'umwibyi, yicara ku kivumu neza arica. Icyakana intego ye ngo kwari ukureba Yesu kwasa. Intego y'abizera ngiyi ni ukureba Yesu kwasa, niyerekanwa tuzasa nawe maze tumurebe ukwane. Fatanya nanje gusenga muri uyu mugoroba. Nimba warakiriye umwuka wera ureke dusengere abatarabakira, kandi nimba hari ikibazo gifite emera wakira umwuka wera. Ntibisaba kwigora, ntibisaba kwirasaga, bisaba kwizera gusa ugahabwa imbaraga z'umwuka wera. Haguruka dusenge Imana. Dore igihe kiragiye nimugarure izo ntama, mutange ubugingo bwanyu kubwabene data wose. Abapfa none bizeye bapfire mu mwami Yesu. Dore igihe ngo imbaraga z'umwuka wera zibuzwe. Nindangiza gutya ndasengera abarwayi. Reka nkubwire ni ukuri, ntiduhagaze ku gipindi mbo mugerageza kubahiriza gahunda za COVID, nazo COVID yabaye ikigeragezo mu imonde, ariko zose bishobokera abizera. Ndagusaba ngo indwara urwaye muri uyu mugoroba kandi uzoze hano ubivuge. Bwana asifiwe. Ntabwo twavuga ubu butumwa budafite imbaraga, budafite ibitangaza, ntibibaho. Yesu yaduhaye ubwo butwari, yaravuze ngo mbahaye ubutwari ngo isira mu ijuru. Mwami Yesu tosike, ndasabira ubwoko bwawe, ndasabira Abanyarwanda imbaraga z'Imana zibabeho. Kosolisike. Mungu Baba. Mungu Baba. Oh. Asandi Yesu. Imbaraga z'umwuka wera zimanuke muri uyu mugoroba. Abantu bahinduke kubera imbaraga z'umwuka wera. Abantu buzure imbaraga z'umwuka wera. Abantu bibaze nimba umwuka wera warabagezemo. Abantu be kumenyera wewe bakumenye. Kukumenya nibwo buzima. Tangazo la Mungu Baba.
gusenga mana ureke muri uyu mugoro habi bitangaza za Pentecoste abarwayi bakiri imbaraga zawe zigaragara hahanda izina ryawe rihabwe icyubahiro kasaba abarwayi saba abarwayi kandi abashumba mutambuke tambuke ndanashoje tambuke usengera abarwayi niko birivuga niko birizivuga ngo nimba abarwayi tugire umuntu urwaye kandi reka mbabwire mwizere uhagarara huri kandi muri uyu mugoroba wizere umugore wari urwaye imyaka 12 yakoze ibintu simbivuga byinshi ariko yageze kubigishwa ba Yesu baramubwira ngo warasaze wewe wa mugore we kuraje imbere ya Yesu wawe va maraso wabaye ute ubwira discipline imeze arababwira ngo izo muvuga byose nahinduye amateka ndakora kuri Yesu tekereza yandwara n'umurwayi ufite mu rugo muri uyu mugoroba ibyo bintu birahindutse muri uyu mugoroba Yesu yaramubwiye ngo wa mugore we bwana sifiwe ngo kwizera kwawe kuragukije kuri Pentecoste abantu bagomba gukira byabimuga niho byakize ibitambaro vya ba Petero na za Moshwari ni myenda yabo yakizaga abantu abizeye dufatanye gusenga mu mwuka mwami Yesu kolenedos haleluya baba tumbira Yesu wenyine niwe gisubizo mana yo mwijuru kweretse abarwayi baraha tekele mayetos zambaraga zose zandwanyaga waziri bati gorogota ese nibisigi sigi zazo baba koini ya citizen imbaraga z'imana zigaragare muri uyu mugoroba hari abarwayi barwaye indwara bagize igihe kirekire bibiri ava ngo wamenye ko agize igihe kirekire arwaye usumenya ko umuntu agize igihe kinini arwaye ndani ya mwanadamu na hata mwanadamu apate afya njema ayi bibiri ravuga ngo isengesho ryo kwizera rizakiza umurwayi sabira abarwayi baraha n'abandi bari mu bitaro n'abandi bari mu mago imbaraga z'imana zibakoreho amashimwe abe muri iri torero amashimwe mwami bagushimire imbaraga zawe yabahamagaye niyo kwizerwa no kubikorera bikoze tubisenze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen yesu abagirane Amen. Twongere ijambo ry'Imana amashyi.